Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatatu tariki 27 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2023 tukaba twinjiye mwese byose radio umwe turi kumwe na Bwana Barafinda Sekikubo Bwana Barafinda Sekikubo mwa mutumba ngo musubuze bakunze ba radio umwe musubuze abanyarwanda musubuze no mu rurimi rw'ikinyarwanda haba mu karere ndetse n'ahandi hose Yego radio umwe untoze mikoro ni byiza cyane utungira mikoro n'abanyarwanda bose n'abanya East African n'abanyafrika n'abatuwiri isi kandi bose ndabasuhuje cyane namwe kubwo mwihariko muntuze mikoro ndabasuhuje mu majyaruguru y'u Rwanda majyepfo burasirazuba ni burengerazuba no hagati mu murwa w'u Rwanda Kigali no mu karere k'ibiyaga bigari na Afrika no ku isi yose mu byerekezo byose bine byo kwisi murakoze cyane barasinda mukomere president barayivuze uti nibyo mwasahuye byose ntabyo muzarya muzarengana ikavuga yewe ndabona bigiye gushika ndabona ngizo sadeke zirazamutse ngiyo Congo Felix ati ndaje mbohora abanyarwanda aho warabivuze uti bamanika amaboko mabona bakubite hasi banga kumva ariko rero yewe kagiye kubaba Yego yego muyobozi wa radio ubumwe muraho mukomere cyane natwe kurundi ruhande turahari tukomeye kwibanga ryo butsinzi kandi ry'ubuhanuzi bw'ukuri kandi dukomeye kwibanga ry'ukuri no kwibanga ryo gufindura ibyihisha abanyabwenge tukabishira habona noneho tugafindura n'abahekenyera abantu mu mibare nabo tubitira ahabona ikinyoma n'agafuka agashaje n'agashasha bihishemo bahekenyeramo ibya rubanda nkana babigambiriye bigwizaho imitungo ya rubanda rwicamura amenya gatakara baburara babwirirwa nta cyayi cyo mu gatondo nta mama saa sita nta mama nimugoroba ni ukuvuga nta hepfo nta haruguru nta munsi y'urugo nta haruguru y'urugo ntibagira akepfo nako n'akaruguru ntibagira agashinga akariko kose mu Rwanda niho nshaka kuvuga nugashinze nako mu minsi 90 ariyo mezi atatu kaba kahombye bagahombeje umuntu bamusubiza ku isuka bityo rero bigatuma abantu bose bahora mu kinyaga cya politike ya FPR inkotanyi yo gukenesha abantu ibagira abashomeri ubwo bukene bugakomoka ku bushomeri buhoraho noneho nababonye ako kazi nako kazi bakabasoresha bakakwandikira ko uhembwe ibihumbi 200 mu gitabo kandi mu maboko yawe hageramo ibihumbi 50 cyangwa 30 cyangwa 90 ibyo byose iryo tekinika rero dikunda kubarizwa mu biza abantu n'ibiza kamere ari byo bizanano n'ibiza bizanwa n'Uwiteka nta mwana w'umuntu wabigize mu ruhare ariko ibizanano bigirwa mo uruhare n'umwana w'umuntu akatekinika kabirema kabikubitaho ngo ba bikagora rubanda bityo rero ibiza abantu nibyo bigora cyane rubanda ikiremwa muntu nibyo bibangamiye cyane ikiremwa muntu nibidukikije gusumbya ibiza kamere kuko ibiza kamere byongererwa umuvuduko nibiza abantu mwarabibonye hirya no hino bihitana abantu bakubaka imihanda ntiba
shireho rigore miferege za ruhurura ngari ndende zigeza amazi mu kabande ayo mazi yose bakabaye ayoborera ku ngo z'abandi imvura yagwa nyaya yandi yose ava ku mazu nava ku misozi yose agahurura akukumba amazu ya rubanda na rubanda rwose abakuze n'abakiri bato bose umwuzure w'umutekinikano w'umukorano ikiza muntu kikaba kihitanye imbaga nyarwanda kikaba gihitanye imbaga n'abashitsi b'abanyamahanga kibahitaniramo ni ntabikangwa muri make nabo biza abantu ni bantabikangwa bityo rero muntu wanje mukomere cyane twarabivuze ko nyamwanga kumva ntiyanga no kubona bazaba bagigira nabo hirya yo yikabuga iyo hose bagigira bahanganiyeyo niyo hose rwamagana bamagana amabi ya FPR inkotanyi aho hose hose burasirazuba bamagana bamfasha kwamagana no mu ntara y'amajyepfo hirya yo kukamunye hose naho bagigira bamagana ibitagenda mu Rwanda hose nta numwe uzatabara mugenzi we ibyo barundanyije nta numwe uzabiryaho haba n'abana babo bararuhira ubusa imitungo bigwijeho imbere mu gihugu no mu bubanyi n'amahanga yose azagarurwa mu isanduku ya leta bityo rero aho bari ikiniye ni muri urwo rwego politike yabayeho sigenga ibiriho politike izaza sizagenga sizaba ikigenderwaho kubiri ubu ngubu politike irahinduka amategeko agahinduka bitewe n'abayobozi bashasha baje gusimbura abashaje abacyuye igihe bityo rero dushaka icupa rishasha n'ibiyirimo bishasha icupa rishaje n'ibiyirimo bishaje bye bye nyakatsi nta kutekinika ngufata ibishasha ngo ubishira mu icupa rishaje cyangwa ngo ubishaje ubishira mu icupa rishasha uwo muco wo gutekinika tutere shot tuwutse hiteka muri Repubulika y'u Rwanda murakoze cyane bantu banjye mukomere kandi mwitondere ibiza abantu n'ibiza kamere ibiza abantu nibyo bifite evidence zongerera ibiza kamere ubukana bityo rero ibiza bantu bigira ubukana bwinshi cyane ntabarwa bwinshi cyane buhitana benshi cyane mwirinde mubyirinde babibarinde uwiteka turinde aturindane adusigasirire mu bidukikije ibidufubitse natwe tubirinde tubyiteho kuko ibyatsi n'ibyakatsi byose ibibabi by'ibiti byose ibimera muri rusange nibyo bihaha byacu mukomere cyane kandi mukomerezaho ntimukagamburuzwe none se barafinda izi ntambara zo muri Congo ubona abagabo ba Kigali bahise b'intambara urabona wowe urayibona gute intambara bigaragara ko nta kabuza igomba kuba bigaragara ko bagiye gushyira igihugu mu kangaratete nyine aba bagabo n'abagore b'i Kigali n'ubutegetsi bwabo mbakubise nk'ikizamini nkababaza hagati y'intambara n'inzara bahitemo wasanga bahubuka bagahitamo intambara kuko babona ko bafite abasirikare bo kuba bapfa bagafumbira amashamba ya Congo no mu Rwanda hose no mu mayira n'amakajorite arokotse nayo bakaba yahuhura noneho aho guhitamo inzara bateganya ko ushobora no kwitabaza amahanga
agatabara abanyarwanda inzara ikarangira umuryango wabibumbye ukahasesekara nibyo kurya bigakemuka ariko bo kubwabo babumva ko bahitamo intambara bakazirwana ngo zigahitana abanyarwanda punguza mujinga none se barafinda se kikubo kubona aho igihugu cyacu kimeterekeza mu gusoza no uhe butumwa wasigira abanyarwanda ndetse wanabwira abo bo mu gatsiko cyane cyane RDF kubigiye kuba cyane cyane ko tubona ko mu byukuri buri munyarwanda wese bizamugiraho ingaruka mu gusoza mu cyerekezo cy'igihugu cyacu aho cyerekeza ubutumwa naha abanyarwanda kugira ngo dusoze neza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi n'abana batu bamenye icyerekezo cy'igihugu cyacu kirimo kuganamo ko atari cyiza none bamenye ubutumwa bwiza n'ubutumwa bw'incamugongo ku batura Rwanda nabagana Rwanda n'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi n'abana batu muri rusange noneho ubutumwa nanone napfunyikira agatsiko KRPF inkotanyi ibigiye kuzakabaho nyuma yo gusuzugura ibintu byose no gusuzugura abanyarwanda no kubita ibifufumanga ingaruka zizaba ari zose ingaruka zizaba baho bazazakiriza amaboko abiri kandi zizajya no mu bitabo by'amateka bityo rero banyarwanda banyarwanda kazi mwihangane kubona abona si ugupfa ikigeragezo si karande na mvura ikuba ngwigwe ngo biyibuze no guhita irahita icyerekezo cy'igihugu cyacu cyabayeho kuva kare kose mwihangwa n'iremwa ryacyo n'uwiteka nk'ibindi bihugu ku isi yose ariko ku bw'umwihariko uwiteka giteretse hagati ku isi mu mugabane wa Afrika rwagati umugabane ukikijwe n'indi migabane n'inyanja nini ku isi bityo rero ibyo byakabaye bitubera ubukungu twakwerekezamo igihugu cyacu kikakungahara cyane ubudakora ku nyanja ntibibuze igihugu kuba gikora ku migezi no ku biyaga n'imbere ndetse binarimo ibihari se byo bibyazwa umusaruro cyangwa ni kubwa inyungu zabamo bityo rero tuzakiha icyerekezo igihugu tugiteza imbere cyane kuba ari landlocked country nabyo ubwabyo ni ubukungu kuba ari igihugu kidakora ku nyanza nabyo ubwabyo ni ubukungu ni ukuvuga u Rwanda ntirukennye kubera kamere karemano rwaremwe ari urukene cyangwa rwaremewe kuba urukene cyangwa ngo abanyarwanda baremwe kuzaba abakene cyangwa baremwe ko ari abakene ahubwo ibibakikije n'ababakikije n'ababashinzwe kubarinda no kubarindira igihango cyabo cyo kutatatirwa babafata nabi bagomba gufatwa neza bagasigasirwa abategetsi bakaba
bategetse bidashoboka bagatatira igihango bagategeka naba banyarwanda bakabahagararira nabi imbere mu gihugu no mu mahanga yose ubigihugu kikaba kifite izina ribi ku banyarwanda bose bahohotewe imbere mu gihugu nabo mu mahanga n'abanyamahanga mu mahanga yose yo kwisi izina urwanda n'umunyarwanda ubutegetsi bwa RPF inkotanyi isura y'igihugu n'abanyarwanda barayitokoje tuzayitokorora tuyikuremo icyo gitotsi tuyitokore koko abayitokoje bazabone ko ibintu byose bishoboka ubutumwa rero bw'uko u Rwanda barushize hasi mu bukungu mu mibanire y'abaturage ibihari byose ari mu manegeka ari abantu bicaye ikirunga gusa kandi kiri very active kiri mu rutonde rw'ibigomba kuturika bityo rero kikaba cyasandaza imibereho yari myiza abantu bari biteze ko bazaramba bagakungahara bakanisazira ugasanga iyi mitegekere mibi irabahitanye bityo rero abanyarwanda bazagira imiyoborere myiza mwishime mugira icyizere n'ibyiringiro nyuma y'ubu butegetsi bwa FPR inkotanyi nibuvaho hazaza ubuyobozi bwiza budafitanye isano n'ubwa FPR inkotanyi igihugu n'ikigwishishano FPR inkotanyi bakavuga ngo baba ari bo bakomeza gutegeka cyangwa abafitanye isano nabo ako gatsiko muzamenye ko igihugu kacyerekeza ahabi ahabi kurushirizaho agatsiko kazagira ibibazo kagateza ibibazo biza byiyongera hejuru y'ibiriho hazaza ibindi bishasha ibiza abantu bizagora abantu n'ibiza kamere bigore abantu ibiza bantu byongereze umuvuduko w'ibiza kamere noneho ingaruka n'inkurikizi zibe nyinshi cyane ibyo rero bikazatuma bihitana abanyarwanda benshi byaba ibiza abantu byaba ibiza kamere babitsisha intwaro y'inzara n'ubukene n'intwaro y'ubushomeri n'intwaro z'intambara zidafitiye abanyarwanda inyungu zidafitiye abaturage inyungu usibye inyungu z'agatsiko gusa n'abashebuza babo n'ababosha bababesha baba tekinika ngo bafite inshuti mpuzamahanga kandi ari zituma bazaseba finali n'abazabakomokaho ntibazabiriyeho ibyo baharaniye ntibazanamenye n'irengero ryabo kuko bamwe bazabagigira n'abandi hirya ku Kamonyi abandi bagigira hirya ya Rusororo nta uzarenga igishanga kimwe ngo atabare mugenzi we nta gutabarana kuzigera kubaho buri muntu azaba asambaguri kukwe bityo rero ingaruka bazazakiriza biri zizabaho mbi cyane zizasenya ubukungu bwabo bose baburundanyije nibwo bazamenya ko bwari ubukungu bwabakunguriraga butari ubukungu bw'umugisha butari n'impano nziza ahubwo wari umuvumo
gusa barundanyije bityo rero bizaribwa n'abatarabiharaniye ababirundanyije ntabyo bazigera baryaho haba n'ababakomokaho bityo rero agatsiko kamanike amaboko yako hejuru hakiri kare ka RPF n'amaguru kayamanike hakiri kare hejuru cyane gakubita amabuno yako hasi ngo ba kemera icyaha ko kakandamiza abanyarwanda kabategeka nabi kabubakira gereza karabamenesha kabagira impunzi imbere mu gihugu no muri diaspora kabitwisha intwaro y'ubushomeri n'ubukene no kutiga kwa benshi ari nabo bakene kuko abakize ni bake cyane kwigwizaho imirimo kwa bake abenshi bakabagwiza mu ruganda rw'ubushomeri bakajya babayora babajyana iwawa no kwa gakinya no mu magereza ngo n'abanyamakosa bityo rero ubutumwa twaha abanyarwanda batijandika mu bibi mukomeze mwifate neza mwitware neza kandi mubyigishe abakiri bato banyu bacu bazitware neza babyitwaremo neza ntibazejandike mu gukora ibibi n'amabi nibyenda gusa nabyo bityo rero n'abanya East Africans bazatabara abanyarwanda aho rukomeye kuko nubundi rurakomeye n'abanyafrika ibihugu 55 arizo leta zunze ubumwe za Afrika kabiri aho twifuza uru Rwanda ko turuzarugira n'umurwa mukuru wa Afrika na Afrika tukayigira umurwa mukuru w'isi bityo rero abanyarwanda bazafashwe kuko bakikizwe n'akarere k'ibiyaga bigari u Rwanda rukarimo hagati bityo rero na Afrika ikikije u Rwanda rurimo hagati n'isi yose izasigasire Afrika u Rwanda rusigasirwe mu mbumbe bityo rero amahoro azaboneka azahinda nyuma yaho hazabitera mbere rikataje ubumwe n'ubwiyunge n'umudendezo wa rubanda haba ku buzima haba ku mutungo uburenganzira n'itegeko bizaba byubahirizwa kuvura umwe wese bizira ivangura iriya ryose abana bazega amashuri abanza nayisumbuye ku buntu makuru na za kaminuza bagabanyirizwe bose bige abafite ubumuga bwo ubwari bwo bwose n'abana babakene bazigira ubuntu kuva amashuri abanza nayisumbuye makuru na za kaminuza bige baminuze nabo baze ku isoko ry'umurimo barushanwe na bagenzi babo bakomoka miryango ikize bose bajye babona imirimo nta vangurwa iriye ryose nk'iri ririho kuri izi leta z'udutsiko zigwizaho byose byiza by'igihugu abandi zibasunikira mu bibi n'amabi babateguriye ubwicanyi bw'imonogoje tuzabuhagarika n'ubugome n'ubugizi bwa nabi bwibasira abakene bukibasira n'abakire bose abakire bagamije kubahombya babagireho byo babatesha agaciro nk'uko batesheza agaciro abakene nk'ikiremwa muntu kiremwa cy'Uwiteka yiremeye mu ishusho yayo ikunze bo bakakubitaho icyangiro kandi Uwiteka yari yarabahaye icyubahiro n'igikundiro n'ubutavogerwa uburenganzira mu mbumbe bwa kiremwa muntu nk'uko amanywa n'amajoro yuzuza ubuziranenge ku burenganzira bwa buri umwe kubikoresha neza ariko abandi bakaba babukuvutsa bakujyana mu magereza cyangwa bakwica bakwihutisha kuva mu byiza Uwiteka yaguteganyirije bityo rero banyarwanda bari mu majyaruguru n'amajyepfo n'iburasirazuba n'iburengerazuba
no mu murwa hagati y'u Rwanda Kigali no mu karere k'ibiyaga bigari na Afrika no ku isi yose mukomere kandi murushirizeho kwihangana nubwo ibihe bigoye ingomirarura ariko ingomiza ryoha murakoze murakoze murakarama mukomere kandi mukomerezaho ntimukagamburuzwe abaruda oye aho muherereye hose n'abaruda kazi oye nuturuda dutoto tarafatiranga muntu oye n'inshuti z'abaruda mwese oye n'abatarabaruda muzaba baruda kera namwe oye bityo rero intsinzi zaba ya bose ya twese ntizabi ya bamwe nkuko FPL yayihariye yonyine ibi yabo bonyine rubanda rusigara ruhigwa ruhigishwa ruhindu rutotezwa runyagwa ibyarwo ruterezwa cyamunara abana babatiga nabize bakabigisha amashuri n'amasomo adafite agaciro bityo rero bagasoza batazi gusoma no kwandika neza no gutekereza ubwo nabyo biri mwitera nyuma no kuguhanga no kuvumbura ibigendanye n'igihe.com ibyo bikaba bigenda biwaya waya bigashoborwa na bamwe ntibishoborwe na bose cyane benshi bityo rero turaje tugangahura ubukungu bw'igihugu tugikure mu mirongo icyamye tuyicyamure igihugu tukijandure mu bibi no mu mabi tugishire aheza hibyiza kandi gikwiriye murakoze murakarama reka tubashimire bwana barafinda Sekikubo ku mwanya mwatuboneye mukomeze kugira ibihe byiza kandi mubane n'amahoro y'Imana mwari kumwe nanjye François Mpemungu ku buyobozi bwa radio mwe murakoze cyane.